Reka tujye ku nyigisho yacu ijyanye no kuzura umwuka. Kubera yuko mu gukura kwacu ubushize twarabirebye, tubona yuko mu isezerano rya kera, kuko twarebye isezerano rya kera, uyu munsi turareba umwuka wera mu isezerano rishya, ariko twabonye ubushize ibintu bitatu ku mwuka wera mu isezerano rya kera. Icya mbere ni uko iteka ryose iyo Imana igiye gukora ikintu gihambaye ibanza kohereza umwuka wera. Iteka ryose ibintu byose Imana ikora bihambaye ibanza gusuka umwuka. Irema isi yabanje kohereza umwuka, agenda hejuru y'isi idafite isura, idafite ishusho, iriho umwijima, iriho n'amazi. Ivuze ijambo rimwe ubuzima butangira kuzamo, kuko Yesu yabivuze neza ngo umwuka niwe utanga ubugingo. Amen. Icya kabiri twabonye ni uko abantu bose Imana yakoresheje, baba abacamanza, reka mpere kuri Mose, baba ba Mose n'abayobozi bamufashije, baba abacamanza basimbuye, baba abahanuzi n'abandi bose Imana yakoreshaga kugeza no kububatsa ihema ry'ibonaniro ba Besareli, babanje kubuzura umwuka. So abantu bose Imana ikoresha baba buzuye umwuka. Imirimo yose ishaka gukorwa mu buryo bw'Imana isaba ko abantu bayo babanza gushimikira kuzura umwuka. Ikibazo rero cyabayemo, umwuka wera twamushyize muri gereza, akorera mu rusengero, hanze y'urusengero ntakora. Nyamara burya muzitegereze, ntabwo Yosefu yari umutambyi, yarashinzwe planning na ekonomi ya Egypt, ariko kugira ngo Farawo amuhe akazi yaramurebye aravuga ngo tuzakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana umeze nk'uyu, bamuha akazi. Amen. Berushaza avuga Daniyeli igice cya 5 umurongo wa 14, aravuga ngo ni wowe Daniyeli wo mu banyagano data yavanye i Yerusalemu, ngo numvise bakuvuga, bamuvuga ngo ku mwuka w'Imana aba muri wowe. Kandi Daniyeli yakoraga iki? Yari umujyanama w'umwami. Amen. Nyuma yaho yashinzwe imisoro y'i Babuloni, donc nyuma ya Berushaza, kuko iryo joro Berushaza we yavuyeho, hanyuma ba Dariyo na Kuro bamushinga kuba umukuru w'imisoro y'i Babuloni, komiseri generale wa Babylon Revenue Authority, kuko yari yuzuye umwuka. Ndetse ngo umwami yatekerezaga kumuha igihugu cyose ngo akajya kimuyobore. Burya Daniyeli nubwo tumubara umuhanuzi, ariko mu buryo bw'akazi yari umunyapolitiki. Siko bimeze. Urebye Dawidi, uretse ko yajyaga aririmba zaburi, ariko yari umwami. Ariko muzasome zaburi ya 51, na mbere yaho no muri Samweli baravuga ngo bagiye kumwimika ngo bamusukaho amavuta, ngo guhera uwo munsi ngo umwuka w'Uwiteka akajya muzaho cyane. Amen. Umwuka w'Uwiteka akajya muzaho cyane. Amaze gukora icyaha yasenze Imana avuga ngo Mana umbabarire, mu byo unkorera byose ntunkureho umwuka wawe. Muze kureba muri zaburi ya 51 niko avuga. Mu isezerano rishya rero, tukiri mu isezerano rya kera, ni naho tubona amasezerano menshi yuko mu minsi ya nyuma Imana izadusukira umwuka wera ku bwinshi. Muri Zekariya, igitabo cy'umuhanuzi Zekariya igice cya 4 umurongo wa 6, badusobanurira impamvu ari ngombwa kugendera mu mwuka. Muri Zekariya igice cya 4 umurongo wa 6, murebe muri Bibiliya zanyu, abatazi aho Zekariya aherereye muhere kuri Matayo musubire inyuma ho gatoya, nibwo muri buhagere vuba. Naho ni muhera hirya, hari abantu benshi kubera ko hari abahanuzi tuba tutamenyereye kwigishaho kenshi, ugasanga abantu ntibazi aho Zekariya aherereye. Zekariya uhera kuri Matayo ukajya muri Maraki ukagera muri Zakariya. Zakariya ibice 4 umurongo wa 6 haravuga ngo aransubiza ngo ijambo ry'Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri, ngo si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Ibyo dukora byose, it's not by power or by might, ko bavuga mu Cyongereza, but by my Holy Spirit. Imirimo yose tuzakora, niyo mpamvu ab'Imana yakoreshaga bose yabanzaga kubashyiraho umwuka. It's not by power or by might, ntabwo ari kubw'imbaraga cyangwa kubw'amaboko yacu bikoreka, ni kubw'umwuka w'Imana. Haleluya. Hanyuma
muri Ezekiyeli 37 tubona Ezekiyeli asengera ububyutse, arasenga kuko ngo yarerebye ubwoko bwe. Imana iramubwira iti reba aba bantu iyo mbareba mbona bameze nk'amagufwa yumye, ngo arantembereza aranjyana, ngo mbona ngo cyari ikibaya kinini cyuzuye amagufwa yumye hepfo. Ndetse Imana igiye kumusobanurira amubwira ngo ubwoko bwa Isirayeli ni kuriya mbubona, nabo niko bibona. Baravuga ngo ibyiringiro byacu biraheze, bameze nk'amagufwa yumye. Noneho Imana ibaza Ezekiyeli ngo se ngo kureba ngo aya magufwa ashobora kongera akaba mazima? Hari igihe uhagarara imbere y'abantu, yewe nigisha abapastori, hari igihe bavuga nyine nkumva batuye mu kibaya cy'amagufwa yumye, bakakubwira ibibazo biri mu maparuwase yabo n'iki, bavuga ntaba nta kindi bakeneye uretse guhagarara hejuru y'umusozi nka Ezekiyeli bagahanurira ikibaya cy'amagufwa yumye. Muri 1994 tuvuye muri jenoside n'intambara byayihagaritse, hari umwana wakoraga ahantu yari azi gushushanya cyane, yari yaranshushanirije ibintu by'u Rwanda uko rwari rumeze muri 1994. Harimo amagufwa, harimo intumbi, harimo inzu zisenyutse n'ibiki byose. Yari yarashushanyije igishushanyo kinini imanika mu biro byanjye, najyaga nkisengeraho nkahora nkihanurira nka Ezekiyeli nkavuga ngo Mana ndahanurira iki gihugu ngo kizabe kizima. Byari ibishushanyo bibiri harimo n'ikindi, nyuma y'indi myaka yari yakoze ikindi cyari kiriho ibyiringiro nyine, inkongoro zagiye, amazi arimo kuzamuka. Uno munsi burya hari igihe uhamagara ibitariho bikazabaho birebesha amaso, kuko Ezekiyeli yahagaze hejuru y'ikibaya cy'amagufwa yumye. Iyo njye mbibwira abantu rwose nta soni nzagira kubivuga, kuko Imana yambera umugabo. Iki gihugu twaragisengeye kimeze nk'ikibaya cy'amagufwa yumye. Ariko umuntu wabaye hano muri 1994 cyangwa umuntu watungutse muri Kigali mu kwezi kwa 7 kwa 8 muri 1994, murayibuka uko yari imeze? Najyaga mpagara nkavuga nti iki ni ikibaya cy'amagufwa yumye. Ukandagira ahantu hose ugasanga ni amagufwa, ukandagiye wajya mu nzu ugasanga ni intumbi, wajya mu modoka ugasanga hapfiriyemo abantu. Kigali kwireba ukabona pe. Ariko twarasenze. Ezekiyeli Imana yaramubwiye ngo rero Ezekiyeli ngo ahagarara hejuru y'ayo magufwa. Imana iramaze ngo aya magufwa ashobora kongera akaba mazima. Umva imbaraga z'umwuka. Baramubwira ngo Nyagasani ni wowe ubizi. Noneho umurongo wa 4 aramubwira ngo hanurira aya magufwa maze uyabwira uti yemwe mwa magufwa mwe mwese nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uko ni ku Mwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama kandi mbakwizeho uruhu, bashyireho umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Murebe inshuro wagaruka ku ijambo umwuka. Hejuru y'ikibaya cy'amagufwa yumye Imana iravuga ngo umwuka wanjye naza hano ibi byose bizaba bizima. Muri mwe abazigeramo abapastori cyangwa bagakora umurimo w'Imana mubwiriza ubutumwa, niyo wabona abapagana aribo buzuye ahantu, ujye umenya ngo iyo umwuka yamanutse abo ngabo bazavamo inteko nini y'abakiranutse. Abajya babwiriza ubutumwa muhagara kuri aka gatuti, ujye uhendahenda umwuka wera, umubwire uti Mwuka Wera ngiye kubwiriza aba bantu, wowe uhagarare hagati yanjye nabo ubasemurire kugira ngo bumve iby'Imana ivuga babe bazima. Muzarebe icyo Imana ikora. N'abaririmba mujye mubigenza mutya ariko namwe mwihereho. Kwari igihe namwe muza muri amagufwa yumye. Uzi kubwirizwa n'igufwa ryumye. Barumva umupastori wo mu kibaya cy'amagufwa yumye tangira kubwiriza, akakubwiriza agatangira kuvuga ngo bamwe muri mwe muranyanga, ngo ntimunanyishimiye, ngo ariko ni hahandi. Uwo ni umupastori utuye mu kibaya cy'amagufwa yumye. Aza nawe yumye reka, ariko uyu mwuka yakujeho urabona byo kunyanga no kunkunda, icyo si cyo kibazo. Uwiteka ubwo yabantumyeho, mu mbaraga z'umwuka muzaba bazima. Nabo bakwangaga bazagera aho bagukunde, niba batanagukunda ntacyo bazagutwara. Ariko ntukazubwiriza ubutumwa bwo mu kibaya cy'amagufwa yumye. Noneho Ezekiyeli Imana yamubwira ngo icyambere babwira ijambo, ngo arahanura ngo nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo, nuko nitegereje mbona imitsi yafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Burya rero hari igihe abantu baba bazima ariko batuzuye umwuka, bakaba abanyantege, ukabona basinziriye, ukabona ni bazima ariko barasinziriye, ntibanyeganyega.
iyo babwiye gukora ntacyo bakora kuko nta mbaraga bafite. Ariko ngo maze arambwira ati hanurira umuyaga, umwuka, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti uko niko Umwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho. Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. That's revival. Ubwirije ubutumwa ariko mu mbaraga z'umwuka. Umwuka amanutse, ba bantu bari bari aho ngaho wabonaga batanyeganyega, wabonaga batava mu byaha, wabonaga badakora imirimo, wabonaga batitabira, barahaguruka ngo biremamo inteko nini cyane. Haleluya. Erega niyo mpamvu nibo kubigisha aya magambo ku Mwuka Wera, ni ukugira ngo dutangire dusenge natwe duhanurire umwuka, namanukira aha hantu abantu bazabone twavuyemo inteko y'imbaraga. Hari ibintu tudashobora gukosora. Yesu yaravuze ngo muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabazaho. Iyo umwuka yaje uhabwa imbaraga. Haleluya. Haleluya. Hanyuma murebe aho ngaho inyuma ya Ezekiyeli ho gatoya, murenze Daniyeli na Hoseya, mujye muri Yoweri. Musunikeho gatoya gusa nimurenga muragera kuri Yoweri. Harimo isezerano rikomeye cyane. Abafite Bibiliya za kera cyangwa abafite iz'icyongereza n'igifaransa, ni Yoweri ibice 2 umurongo wa 28. Abafite izi ngizi nshya dukoresha, ni Yoweri ibice 3 kuva ku murongo wa 1. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi. Iri ni isezerano ryacu. Igihe intumwa zuzuraga umwuka, aya niyo magambo Petero yakoresheje. Arabwira ati bagabo bene data, ntimugira ngo twasinze, ahubwo ni bya bindi Yoweri yavuze, ubu Imana yasutse umwuka kandi gusuka ku bantu bose. Kubera iki? Kubera ko nimureba mu isezerano rya kera, Umwuka Wera yazaga ku bantu bamwe. Yabaga ari umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa bangahe, ntabwo yazaga ngo asukwe ku bantu bose. Oya, yazaga gusa ari nk'agatumwa, kaza ku muntu umwe ufite umurimo agiye gukora. Ariko muri iri sezerano rya Yoweri, Imana iravuga ngo mu minsi ya nyuma, muri icyo gihe nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Bivuga ngo bizaba byahindutse. Imana izasuka umwuka ku bantu bose. Kubera iki? Yesu aduha igisobanuro. Ubu noneho ngiye kwinjira mu isezerano rishya. Muri Yohana ibice 7:37, Yesu aravuga ngo umuntu nagira inyota, Yohana 7:37, ngo ku munsi mukuru wa 8 ari wo uruta iyindi, ku munsi wa nyuma ari uruta iyindi. Ngo Yesu avuga ijwi rirerire rirenga, ngo aravuga ngo umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe, ngo unyizera wese imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Noneho bivuga ngo Umwuka Wera agiye kuza agire permanent residence muri twebwe. Imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Ngo ibyo ngibyo yabivuze abyerekeje ku Mwuka Wera, ngo abamwizeye bendaga kuzahabwa. Ngo ariko icyo gihe umwuka yari ataraza, ngo kuko Yesu yari atarahabwa icyubahiro cye. Impamvu mu isezerano rya kera umwuka yazaga ku muntu umwe cyangwa babiri, ntaze ku bantu bose, nuko ntabwo amasezerano y'Imana yari yagasohoza, kuko amasezerano y'Imana yasohoreye muri Yesu Kristo. Niyo mpamvu Paulo yaranditse aravuga ngo muri we nimo ye iri y'iby'Imana yavuze byose. So kugira ngo tuba abana b'Imana byarindire ko Yesu Kristo abanza kaza. Niyo mpamvu bavuga ngo amategeko yazanywe na Mose, ngo ariko ubuntu bwazanywe na Yesu Kristo. Ubuntu n'ukuri byazanywe na Yesu Kristo. Bivuga ngo Yesu amaze guhabwa icyubahiro cye, amaze gusubira mu ijuru, Imana yasutse umwuka. Ndetse Paulo yandikira Tito aravuga ngo Imana nta nubwo yasutse umwuka gusa, bwo yaramucuncumuye. Haleluya. Nk'ino mvura imaze iminsi igwa, cunshumura umwuka ku bantu bose. Kubera iki? Kubera yuko Yesu noneho yahawe icyubahiro cye. Kandi ikindi kintu nkunda gitandukanye isezerano rishya n'isezerano rya kera, ubundi umwuka yazaga ku muntu akamuvaho. Murabizi ba Samusoni
Samusoni umwuka yamuzagaho akagira imbaraga agakubita abafilisitiya, bakongera bakamujyana umwuka akamuzaho agiye gukubita abafilisitiya, ariko ubundi ntabwo yabaga ari kumwe nawe. Noneho Yesu abwira abigishwa be ngo noneho kandi hari ikintu kizahinduka. Umwuka wera azaza muri Yohana 14 umurongo wa 15 kugeza kwa 17, aravuga ngo umwuka wera azaza abane namwe. Amen. Azaza abane namwe, ariko akantu kiyongeraho gakomeye cyane abantu batajya bakunda kwitaho, ahubwo abe muri mwe. So azaza abe a permanent resident. Erega ubu twebwe tugenda turi permanence y'umwuka wera, icyicaro gikuru cy'umwuka wera. So atura muri wowe, ukajya ubwira abantu terega ubu mujye munyubaha, ubwo mumbona ngenda, uyu mubiri wanjye ni urusengero rw'umwuka wera, ni permanent residence y'umwuka wera. Niyo mpamvu tugomba kwigengesera uburyo tugenda. Erega buriya hari igihe numva abantu banavuga ngo rego bari abantu barimo baravuga ubukristo bwa wongo. None se nuba uri umukristo utuwemo umwuka wera, utegekwa n'umwuka wera, uri urusengero rw'umwuka wera, bya byaha bavuga ngo dufite uburenganzira bwo kwikorera ibyaha kuko Yesu yaducunguye, uzabikora ubibwirijwe nande? Ko umwuka atazakubwiriza gukora ibyaha? Izo ni impamvu nyinshi zibereka ko iriya teoloji ipfuye rwose, niyo guhambwa kure. Niba twayitwikisha umuriro, niba twayihambisha amasuka, ariko iriya teoloji yo kwemerera abantu gukora ibyaha ngo bakijwe ku buntu ntabwo ihura n'umwuka. Ntabwo umwuka w'Imana ashobora kukubwira ngo jya gukora ibyaha, kuko abayoborwa n'umwuka ntibakora imirimo ya kamere. Turaza no kubibona mu Isezerano Rishya. Bibiliya nabivuga neza, Pawulo arabivuga ngo abakora imirimo ya kamere ntibashobora kunezeza Imana. Twarabibonye twiga urwandiko rw'Abaroma, Pawulo yanditse ngo erega buriya ngo abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Iyo rero numva umuntu avuga ngo jewe ngo narababariwe, ngo nshobora kwikorera ibyaha, ngo hari n'ibyo nzakora, ngo Yesu yarabibabariye, ndabwira ndeko you don't know, abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Hepfo akavuga ngo erega ubundi ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Ibyo rero ari inyigisho z'ubu, ariko jewe ntabwo ndenganya abantu bande. Umuntu arapfunuka agasoma Bibiliya rimwe, yagwa ku nyigisho y'ubuntu ati navumbuye. None wavumbuye iki? Ngo yuko ibyaha byanjye byababariwe, nshobora kwikorera ibyaha kuko Yesu yabipfiriye. Reka tukubabarire, ntabwo wasomye Bibiliya yose ngo menye yuko ababa mu butware bwa kamere badashobora kunezeza Imana. Sibyo? Umwongereza umwe yaravuze ngo too little knowledge is a dangerous thing. Ngo kumenya ibintu ntubimenye neza ngo bishobora kugushyira mu kaga. Too little knowledge is a dangerous thing. No muri ibi bintu uko tubona yuko umwuka w'Imana araza agafata permanent residence. Mujya mubona za residence ziba hano, unyura kuri residence kwa ambasaderi ukabona bashyizeho n'idarapo, bababwira ngo iyi ni residence ya ambasaderi w'igihugu runaka. Amen. Twebwe rero turi residence y'umwuka. Yesu yaravuze ngo umwuka wera azaza abane natwe kandi ature muri twe, abe muri twe, agiremo residence. Ubu turi permanent residences z'umwuka wera. Umwuka wera ni permanent resident muri twebwe iyo tumwemereye. Amen. Kujya ugenda ukavuga ngo rega buriya yewe uri muri twe, ibyo mwanditse yandika ngo ubundi uri muri twe, na Yesu wabivuze ngo arushuri mu bisi imbaraga. Uri muri twe, uri muri twe, arushuri mu isi imbaraga. Twebwe umwuka w'Imana utuye muri twe ni umwuka w'Imana nyine, kandi uwo mwuka ni Imana, ntabwo ari imbaraga z'Imana, ni Imana. So mu Isezerano Rishya rero ndagira ngo noneho turebe ibintu bike bike mu Isezerano Rishya n'umwuka wera. Mu Isezerano Rishya murebe ikintu gikomeye cyane nshaka yuko dutindaho mukacyumva neza. Mumfashije iki mukacyumva, mwabona impinduka haba mu buzima bwanyu haba no mu itorero. Mumfashije iki mukacyumva,
ariko mwarangiza mukacyemera. Murabyiteguye? Mwiteguye kucyumva mwarangiza mukacyemera? Icya mbere, mu Isezerano Rishya baha agaciro kanini cyane Umwuka Wera. Baha agaciro kanini cyane Umwuka Wera. Aha ni naho dukora ikosa rikomeye mu itorero. Murebe Yohana Umubatiza atangira kwigisha, yarigishije muri Luka ibice 3 umurongo wa 16, arabwira ngo erega jewe ndimo ndababatirisha amazi, ariko uje inyuma yanjye aranduta kure cyane. Kandi Yohana murabizi baramwubahaga cyane, yaraje abantu bose baramuyoboka, n'abafarisayo n'abanditsi bakajya kumureba bakamusanga aho yarari, bakavuga bati uyu ni umuhanuzi, ndetse n'umuhanuzi ukomeye cyane. Ariko bamugeraho akabwira ati rega buriya hari ikintu mutazi, jewe ndababatirisha amazi, ariko inyuma yanjye haje unduta, nta nubwo nkwiriye no kumutwaza inkweto, ntabwo nkwiriye no guhambura udushumi tw'inkweto ze ngo mwoze ibirenge. Wowe azababatirisha umwuka n'umuriro. Haleluya. Kubera iki? Mu Isezerano Rishya ubona umwuka agaragara cyane, ubona umwuka avugwa cyane no kuri Yesu ubwe. Yesu mbere yuko atangira kwigisha aratubwira ngo Yohana Umubatiza yabonye umwuka mumanukiraho mu ishusho y'inuma. Amen. None watangira gutanga ubuhamya aravuga ngo nanjye sinari imuzi, ngo uretse yuko wantumye kubwiriza yarambwiye ngo uwo uzabona umwuka mumanukiraho ni uwo nguwo. Na ministeri ya Yesu n'ivugabutumwa rya Yesu ryatangiriye ku Kwuzura Umwuka nubwo yari umwana w'Imana. Muri kino gihe rero negligence dufite kutita ku bintu kwacu na Yesu umwana w'Imana, kuko yari yaje mu ntege nke z'umubiri, yabanje kuzura umwuka kugira ngo agire ubutwari. Haleluya. Abaririmbyi murimo hano rero hari ikintu ushaka kuzakosora mu baririmbyi. Abantu benshi bazi yuko kuririmba na kantu kameze nka aperitifu, na karyoshya, na kabanziriza ubutumwa bwiza, mbese kuririmba na aperitifu y'ubutumwa bwiza. Ntabwo ari byo. Kuririmba ni umurimo wihariye. Murankurikira neza? Kuririmba ni umurimo wihariye nkuko kubwiriza ubutumwa ari umurimo wihariye. Mu maso y'Imana kuririmba ntabwo ari iriburiro, ntabwo ari introduction, ntabwo ari aperitifu, ntabwo ari akanozangendo k'ubutumwa bwiza. No, mwagombye kuririmba ku buryo indirimbo zanyu zimanura umwuka. Kubera iki? Nigeze no kubibabwira hano, aha hantu turahubaha cyane. Nshobora kuhagarara kuko ndi pastori hano, ndi muri teritwari yanjye, ni kuri aritari. Abantu bakambwira ati ntabwo abaririmbyi bagomba kugera kuri aritari. Nkababwira nti mwaribeshye. Iyi teritwari ni y'abakora umurimo w'Imana bose. Bose. Kubera iki? Hano ku isi mbwiriza ubutumwa, ariko ningera mu ijuru ugenda nzaceceka. Umurimo uzasigara nkora nzaririmba. Nta butumwa nzatanga, nta nyigisho nzatanga mu ijuru, ariko nzaririmba. Mwarabibonye ko mu ijuru baririmba? So iyo abaririmbyi bahagaze hano baba barimo gukora umurimo uri eternal, uzakomeza no mu ijuru. Indi mirimo yose izahagarara hano ku isi, ariko mu ijuru tuzakomeza turirimba. Ntimukabitware manenero. Namwe nimuza hano mukaze kuturirimbira muvuye mu kibaya cy'amagufwa yumye. Mujye mubanza mwuzura umwuka, nimuririmba umwuka manuke. So namwe murabikeneye. Dawidi yajyaga yuzura umwuka, baraho nzabapimira. Iyo Sawuli amadayimoni yamuzagaho, abwiraga Dawidi yuzuye umwuka, kaza yakubita inanga amadayimoni akibwiriza akagenda. Haleluya. Ndashaka kuzabona mwaririmbye hano nkabona amadayimoni asohoka mu bantu. Twigeze kujya ahantu korari iraririmba, bararirimba kabisa, wabonaga bari muri anointing, bari mu mavuta. Abantu batangira kwihana, umuvugabutumwa ataratangira kubwiriza.
uko baririmbye bamanura imbaraga z'umwuka. Muri ino minsi rero ngiye mbona muraririmba ngo tubabone, iyo tubimye agatuti murarakara, ngo iyo korari itaririmbye ntibaza no gusenga. Ahubwo ntuke abo bataza gusenga kuko korari itaririmbye, abo n'ubundi baba baje ngo tubabone, kuko iyo tubabujije kuboneka barirevoluta bakagenda. Gahwira ngo abangaba ntabwo bari bumva neza icyo twahamagariwe. Ntabwo tuza hano ngo batubone, tuza hano ngo abantu babone Yesu. Ni mumanura umwuka amadayimoni ahunge, nkuko byagendaga mu gihe cya Dawidi. Cyangwa tuzabanze dushake ihembe ry'amavuta namwe tuyabasukira, nibwo muzabyumva. Hari ahantu erega basigaye basukaho amavuta, ihembe ryaragarutse. Ntaho murajya barimo kwimika aba bishops n'abapastori bafite igihembe cy'impara cyangwa bakamusukaho amavuta. Nanjye hariho nimitse, ahubwo ariko ntimuzabivuge cyane. Nanjye bamuhaye ihembe musukaho da, twagiye kumusengera. Ariko giye kubera ko mu Bangirikani ntabwo pastori yimika aba pastori, nta nubwo yimika aba bishop. Ntabwo reka da, ngiye ndabwiriza ubutumwa, ariko bagiye gusukaho amavuta baramubwira ati rwose fata ihembe nawe usukeho. Nanjye ndasuka da, none ko bari babisabye. Ubwo rero wenda korari namwe tuzabashakira ihembe, tujye tubasukaho, muzabanze mwuzura umwuka. Nimuririmba muririmbe nka Dawidi, hanyuma umwuka amanuke. Amen. So Mw'Isezerano Rishya Yohana yatangiye avuga ngo, arabwira ngo jyewe ndababatirisha amazi, ariko uyu nguyu we azababatirisha umwuka n'umuriro. Babihaga agaciro gakomeye. Yesu yuzuye umwuka ajya mu butayu, ngo yajyanyweyo n'umwuka avuyeyo. Nibyo nababwiraga ngo yinjiye mu isinagogi, amadayimoni niyo yamusanganiye, aravuga ngo mwana w'Imana uje kuduturumbanya. Uzaho amadayimoni yayasanze, yari yicariye mu isinagogi. Amadayimoni yari yicariye mu isinagogi, niho yari ari hamwe Erega none muzari igihe uyabona, nuko tutazi kwemera ko ariyo. Amadayimoni yicariye mu isinagogi, niyo yabanje kumenya ko Yesu yuzuye umwuka. Umunsi muzuzura umwuka, amadayimoni niyo azabimenya bwa mbere. Mwambwiye ngo amen. Umunsi muzaririmba nkabona amadayimoni arimo gusohoka mu bantu, nkabona abantu barimo baravuga ngo nimurekeraho kuririmba tubanze twihane tudapfa, nzamenya ko kabaye. Sibyo jado? Mugerageze. Sibyo rero? Mugerageze kabisa, mumanura umwuka. Natwe hano mu gatuti tuzagerageza, maze tureba ko amadayimoni ko katagiye gushya. Ariko uzaririmba n'uzabwiriza yirinde ikibaya cy'amagufwa yumye. Muzaze kubwiriza muvuye mu kibaya cy'amagufwa yumye, umwuka agira Imana. Icya kabiri tubona na Yesu atangiye kubwiriza. Buriya nimwitegereza disikuru ya Yesu mbere yuko atandukana n'abigishwa be, buriya Yohana yatugiriye neza guhera ku gice cya 12 kujyana inyuma, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kimwe cya gatatu cy'ubutumwa bwiza bwa Yohana yagishyize ku masaha 6 gusa ya nyuma y'ubuzima bwa Yesu. Bivuga ngo ni nkaho Yohana yavuze ngo reka mbereke ibintu by'ingenzi Yesu yasize atubwiye mu masaha ye ya nyuma. Murabizi Abanyarwanda bagiraga imvugo ivuga ngo utaraganiriye na se ngo ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Kuko burya umubyeyi wese yagiye gupfa, amagambo ya nyuma avuga abantu bayaha agaciro gakomeye cyane kuruta n'ibindi byose yigeze ababwira. Yesu rero nawe agiye gupfa, Yohana yatugiriye neza, adukorera senteze y'amagambo ye ya nyuma. Muzayasome murebe inyigisho igarukamo kuruta izindi. Ni Umwuka Wera. Mu gice cya 14 arababwira ngo ndagiye, ariko sinzabasiga nk'imfubyi, kandi mwagombye kwishimira ko ngenda. Reka nyasome kugira ngo nihute. Umurongo wa 15 muri icyo gice cya 14 muri Yohana aravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Mwumvise bya bindi nababwiraga bya Yesu nk'umwami. Abavuga ngo amategeko rero ngo nta gaciro afite, ariko mbabagirira impuhwe. Yesu we yaravuze ngo nimunkunda, ikizagaragaza ko munkunda muzitondera amategeko yanjye. Halo.
Birasobanutse cyane cyane abo mu bajene murabyumva, amategeko aracyarimo. Obe imbwirira abajene bose ushinzwe babwire ngo pastor rero atubwiye ngo nimusome Bibiliya zanyu neza, amategeko aracyarimo. Kuko mu murongo ubanza ndetse mu mirongo ikurikiyeho nako ntabwo ari ibanza, muri ikurikiyeho aravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, azabana namwe igihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa ko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Abatumvira Yesu ntibashobora kumuhabwa. Ako niko kaga ka ya teoloji nababwira. Abatagendera mu mategeko ya Yesu exclu ntibashobora guhabwa umwuka. Simple. Murongo wa 18 akavuga ngo sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzazaho muri. Noneho wakwigira hepfo ku murongo wa 25 akavuga ngo ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe, ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Uwo niwo murimo w'umwuka muri twebwe, azatwigisha byose, atwigisha ibyo Yesu yatubwiye byose. Amen. Hanyuma iyo ugiye inyuma ho gatoya muri 16 nanone urabona ni muri ya disikuru ye ya nyuma muri 16 akabisubiramo umurongo wa 7 arababwira ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira nuko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazazaho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Uwo ni umwuka yavugaga. Ubwo azaza dore ibyo azakora, azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, ibyo gukiranuka konjya kwa data kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriweho iteka. So umwuka niwe uzemeza abantu ibyo gukiranuka. Bya bindi byo kuvuga ngo ngewe ibyaha, ngo umwuka iyo yaje yemeza abantu akavuga ngo ibyo urimo kuvuga mwana we sibyo, gukiranuka. Amen. Abanyabyaha abemeza iby'ibyaha, so yemeza abapagana bemeza ibyaha, abakijwe akabemeza ko bagomba gukiranuka, abandi bose akabemeza iby'urubanza ko ruzabaho. Abakubwira ko nta rubanza ruzabaho ko nabo barahari. Hari teoloji zivuga ko Imana idashobora gucira urubanza abantu kandi ari Imana y'urukundo, izaruca. Wa muzaza wajyaga bati ndababwirije ukuri mujahece nyame n'abatayafite, ubwo yabuje ko bajahece nyame ijaba Remera yo bahece. Urubanza ruzabaho kuko hari abantu bire mu mutima ngo ntabwo Imana y'urukundo yacira abantu urubanza. Ruzabaho. Umwuka naza niwe uzemeza abantu ibyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'urubanza. Ibyo ni umwuka uzabikora, si twebwe tubikora. Ntimukigore. Hari igihe njye mbona tujya mu masengesho nkabona abantu barakandakanda abantu ngo reka ngo tubakandakane ngo bihane. Ntugakandakanda abantu ujye ubihorera. Iyo umwuka yemeje umuntu ibyaha ntabwo asaba gukandakandwa. Icya kabiri azakora 12, ndacyafite ibyo kubabwira byinshi, ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Uwo mwuka w'ukuri naza azayoboyora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira n'ibyenda kubaho. Uwo azanyubahiriza kuko azenda ku byanjye akabibabwira. Ibyo data afite byose ni ibyanjye, icyo gitumye mvuga ngo azenda ku byanjye abibabwira. Umwuka niwe uzatubera umwarimu, niwe uzadusobanurira ibya Yesu. Niyo mpamvu twagombye kubyifuza cyane. Kandi murebe ukuntu bikomeye, ubwo Yesu yari amaze kwigisha abigishwa be, amaze kuzuka, noneho icyubahiro cye yagihawe. Muri Luka 24 ku murongo wa 44 abasobanuriye ibyanditswe, abahaye umurimo bazakora, ariko arabihanangiriza ko bagomba kubanza bakuzura umwuka. Ngo arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, kuko ibyanditswe kuri jye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo. Kandi dore
ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Yaramaze kubigisha teoloji, bamaze kwambara graduation, bamaze kwambara aravuga ati ariko nubwo mwambaye, nabigishije ibyanditswe byera kuva kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi zose, naberetse icyo bishaka kuvuga, naberetse aho biganisha, mbahaye n'umurimo wo kujya kubyigisha abantu, ariko ntimuzagende mu mbaraga zanyu, mugume mu murwa murindire ibyo data yasezeranije, mubanze mwambikwe imbaraga. Mva mwankundira abantu mujya mukora umurimo w'Imana uko waba uri kose, kabanza mugashimikira kuzura umwuka, kuko ibyo Yesu yavuze nibyo tugomba kugenderaho. Haleluya. Kandi murebe impamvu muri Mariko ibice 16, nanone amaze kubatuma arababwira ngo rero nimugenda, muhere ku murongo wa 15, arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi banywa ikintu cyose cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakiri. Hari ibimenyetso bizaduherekeza mu kuvuga ubutumwa kubera ko twuzuye umwuka. Imbaraga z'umwuka ni ziza, tuzabwiriza ubutumwa niturangiza twirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, turambika ibiganza ku barwayi bakire, n'ibindi byose yaturondoreye. Haleluya. Ibyo rero nibyo kubatera inyota kugira ngo mubyifuze. So twabonye Yohana Umubatiza agaciro yahaga Umwuka Wera, tubonye Yesu agaciro yahaye. Reka noneho tureba abigishwa be mbere yuko tugana ku musozo. Abigishwa ba Yesu batangira kubwiriza ubutumwa, bo barabyumviye baravuga tumva umwami yasize atubwiye ngo ntiduhaguruke ngo tujye kubwiriza ubutumwa tutaruzura umwuka. Bigumira i Yerusalemu. Nta nubwo yari yababwiye umunsi umwuka azazi, yaravuga ati gusa murindirire mu murwa. Nta nubwo bari bazi uko bizagenda Umwuka Wera naza. Muri kino gihe twarabyishe, abantu baricara bati turimo turasenga, ikiri babwire ko mwuzuye umwuka muravuga mu ndimi. No, bo baricaye batazi nicyo bategereje, bari bazi gusa ko hari ikintu kizaba, abantu bakamenya ko buzuye umwuka. Ku munsi wa Pentekote barimo kwisengera ngo bumva umuriri udasanzwe, ngo ibintu bimeze nk'umuyaga urahuha. Sinzi niba hari umuntu avuga ngo byari bimeze nk'umuyaga. Aho ushobora kuba ari umuyaga udasanzwe, ko abaturage bose barahuruye baza kureba icyabaye kuri iyo nzu. Noneho ngo bagiye kumva ngo babona ikintu kimeze nk'umuriro kiraje, ngo kuri buri muntu wese wari wicaye muri iyo nzu babona ikintu kimeze nk'umuriro kimugiyeho, ikirimi cy'umuriro. Areka ndagakunda umuriro w'umwuka. Ururimi rw'umuriro rufata ururimi rw'inyama, ngo batangira kuvuga mu zindi ndimi. Ngo barasohoka bageze hanze, ngo abantu bawumvaga bati se ko twumva barimo gutangaza ibitangaza by'Imana mu ndimi zacu. Iyo nyankumbura icyo gihe vuga ni umunsi ururimi rw'umuriro rwafatanye n'ururimi rwanjye, muzumva ndimo gutangaza ibitangaza by'Imana mu Kinyarwanda. Haleluya. Kandi ikintu nkundira ruriya rurimi buri muntu wese yabonye urwe, buri muntu wese kamugiyeho. Ururimi rwose, umugabo witwa Bonka ajya avuga ngo ururimi rwaje rwanditse rwari personalized. Buri muntu yabonye ikimugaragazaho umwuka, byaraje bimujyaho, kuko byari isezerano ry'Imana ko mu minsi ya nyuma izasuka umwuka wayo ku bantu bose. Cyama bikazamanuka twicaye hano nk'uko nguko, abareba murimo kuvuga izindi ndimi mwuzuye umwuka, habona umuriro wakugiyeho, ururimi rwawe rugafatana n'ururimi rw'umwuka, hasigaye rugahana inkoyoyo. Haleluya. Ikintu rero gishimishije, abigishwa bamaze kuzura umwuka, Umwuka Wera yahindutse imwe mu nyigisho zabo z'ibanze. Aho bajyaga hose, na Petero yigisha ku munsi wa Pentekote yarabwiye ati rega ibi ngibi ni mwizere Kristo mubatizwe, namwe iri sezerano ni iryanyu n'abana banyu, namwe muzahabwa kuri uyu Mwuka Wera. Kandi si mwebwe bwenyine, n'abandi bose bazamwizera, bivuga ngo natwe turimo. Haleluya. Rega umva iyi nyigisho rero ubiyomba wenda ndimo kwigisha nka za karande n'imivumo n'imikasiro n'imyaku, mwari kubona ukuntu abantu bari kuba bari excited
kubera iki nibyo twabamenyereje. Ariko iyo utangiye kubigisha ku byo kuzura umwuka bumva uri meze nk'urimo kuvuga igishinwa. N'ubu iyo mbareba benshi muri mwebwe baravuga ngo twararangiza ryari ko tubona biriya arimo kuvuga ntibinatureba. Benshi bumva wese biriya arimo kwigisha buriya biratureba. Iyi biratureba. Kubera ko ikintu kigutangaza ngo mu byakozwe n'intumwa igice cya 8, ni mwihute twihute turangize. Mu byakozwe n'intumwa turimo turareba noneho umwuka wera mu gihe cy'intumwa za Yesu. Ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 8 umurongo wa 14 kugeza ku wa 17. Abigishwa bumvise yuko abantu b'i Samariya bizeye Kristo. Reka mbasomere uko byanditse. Baravuga ngo nuko intumwa zari Yerusalemu zumvise yuko abasamariya bemeye ijambo ry'Imana, zibatumaho Petero na Yohana, nabo basohoyeyo babasabira ngo bahabwe umwuka wera, kuko hari hataragira n'umwe wo muri bo amanukira, ahubwo bari barabatijwe gusa mu izina ry'umwami Yesu. Nuko babarambikaho ibiganza bahabwa umwuka wera. Urumva bamenye ko hari abantu bakijijwe b'i Samariya. Baravuga ati barakijijwe none ntibaruzura umwuka. Petero na Yohana mwihute mujyeyo mubarambikeho ibiganza nabo buzura umwuka. Iteka ryose iyo umuntu yamaraga gukizwa icyo bihutiraga kumukorera niki? Kumusengera kuzura umwuka. Kuko umwuka niwe wari kwigisha uwo mukristo icyo bivuga gukunda Yesu no gukorera Yesu no kugendana na Yesu. None muri kino gihe turabigisha ngo tukazategereza ko bazuzura umwuka nyuma. Niyo mpamvu Bibiliya mutayumva mutanayikunda. Nuko twarabicuritse. Mwagombaga kubanza mwamara kwizera Kristo mukuzura umwuka, noneho umwuka akabigisha, akabakundisha Yesu, akababwira ibya Yesu, bikabaryohera. Bena niyo mpamvu mubona agiye mbikunda cyane kubarusha. Nuko ngewe nkimara gukizwa Imana yari byikoreye. Yemeze nk'abo kwa Koruneliyo ngiye kubasomera. Mu gice cya 10 cyo mu byakozwe n'intumwa. Abantu bo kwa Koruneliyo ku murongo wa 44, kuko Imana iravuga ati nyamara uyu mugabo Petero ntabwo ari barambikeho ibiganza kuko n'abanyamahanga. Imana iravuga ati nganze mutungure ngo akirimo kubwiriza ubutumwa. Murebe ku murongo wa 44 aho mu gice cya 10 haravuga ngo murongo wa 44 mwahageze. Petero akivuga ibyo ngibyo amaze kubabwira ibya Yesu, umwuka wera amanukira bumvise ayo magambo bose. Abizeye mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akaba basutsweho, kuko bumvise bavuga izindi ndimi bahimbaza Imana. Maze Petero arabaza ati abangaba bahawe umwuka wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo babatizwe? Ategeka ko babatizwa mu izina rya Yesu Kristo, bahera ko baramwinginga ngo amareyo iminsi. Urumva ababo buzuye umwuka bataranabatizwa, kuko Imana yarabirebye iravuga ati uyu mugabo Petero namubonye. Aba banyamahanga yatangiye kubabwiriza atangira nabi. Amaherezo namara no kubabatiza ntari bubarambikeho ibiganza ngo buzure umwuka, reka mutange ibuzuza umwuka akoresha inama. None tubigenze dute ko nabo buzuye umwuka nkatwe turanga kubabatiza ngo basiga babatije? Ariko Imana yarabikoze kuko yari bizi yuko nuko byagombaga kugenda. Amen. Buzura umwuka. Umva na Paulo nawe ubwe wajyaga atoteza itorero. Mugaruke nyuma mu gice cya 9 turimo turasoza. Mu gice cya 9 Paulo amaze kwizera umurongo wa 17 kugeza kuri 19, Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amurambikaho ikiganza aramubwira ati Sawuli mwene data, umwami Yesu wakubonekereye mu nzira waturutsemo. Igice cya 9 niho ndimo gusoma umurongo wa 17 kugeza ku wa 19. Umwami Yesu wakubonekereye mu nzira waturutsemo arantumye ngo uhumuke wuzuzwe umwuka wera. Uwo mwanya ibisa n'imboniranye biva mu maso, arahumuka, arahaguruka, arabatizwa, amaze gufungura abona intege. Cyo yabanje kumubwira ati umva Sawuli, umwami arantumye ngo nze nkurambikeho ibiganza nkubatize uwuzure n'umwuka. Kuko bariya bigishwa ikintu cyo kuzura umwuka bagihaga agaciro gakomeye cyane. Reka ndangirize kuri aya magambo, harimo nandi menshi twari gusoma, ariko reka ndangirize kuri aya ngaya wo mu byakozwe n'intumwa 19 kuva ku murongo wa 1. Apolo ari i Korinto, Paulo anyura mu bihugu byo haruguru, asohora muri Efeso, asanga y'abigishwa bamwe. Ababigishwa bari barigishwe na Apolo, kandi nimusoma neza Apolo ibya Yesu yarabizi ariko yarabyumvise, ariko iby'umwuka wera ntabyo yarazi. Kuko Priskila na Akwila nawe baramutwaye, bamwumvise abwiriza, baravuga ati ariko uyu muhungu arashyushye kabisa. Nkuko nzagenzereza bamwe muri mwebwe bavuga ubutumwa hano, harimo abantu bari sharp ariko
ubumva ukavuga utari kwa anointing ntabwo irafata neza, baracyakeneye ka anointing, baracyakeneye amavuta. Kubera igihe wumva umuntu abwiriza ukumva arabwiriza ariko ukavuga utari ku muntu wamuha ka anointing kakiyongera, hari ikintu cyavamo. Niyo mpamvu ndimo no kubigisha izi nyigisho no kugira ngo abantu barimo hano babavuga butumwa n'abigisha n'abaririmbyi cyane cyane mushimikire kuzura umwuka, mushyiremo imbaraga, mushyiremo inyota, mushyiremo inzara, mubishimikire kandi on a daily basis. Ariko n'abandi bose mutabaretse, abigisha Sunday school, abigisha aba teenagers, abanyamasengesho n'abandi mwese, urumva mwese ubwo ntawe ugiye gusigara. Ngo Apolo ari Korinto, Pawulo anyura mu bihugu byo haruguru asohora muri Efeso, asanga y'abigishwa bamwe arabaza ati mwahawe umwuka wera mugitangira kwizera. Icyo nicyo kibazo cya mbere yababajije. Yarabarebye aravuga ati okay fine, muri abigishwa ba Yesu bati mwahawe umwuka wera mukimara kwizera. Baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Erega bamwe namwe mubizi mu magambo gusa, ntacyo mubikoraho, ubwo namwe mumeze nk'ababigishwa. Arababaza ati mwabatijwe umubatizo ki? Baramusubiza bati umubatizo wa Yohana. Pawulo ati Yohana yababatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ari we Yesu. Bise si by'Abangilikani dukora neza cyane, abantu barizera bakihana ibyaha bagakizwa, hanyuma hakaburaho akantu ko kuzura umwuka, bakavamo abarokore beza bo muri Efeso bihannye ibyaha ariko batuzuye umwuka. Pawulo ati Yohana yababatije umubatizo wo kwihana, abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye Yesu. Babyumvise batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu. Pawulo amaze kubarambikaho ibiganza, umwuka wera bazaho, bavuga izindi ndimi barahanura. Abo bantu bose bari nka 12. Icyakurikiyeho ngo Efeso yose yuzuye ijambo ry'Imana mu myaka 2. Aziya yose yaremenye ubutumwa bwiza, ngo n'amadayimoni n'inzererezi zaho zirukanaga abadayimoni, ngo narokoraga iby'ubukonikoni bakaza bakihana. Iyi niyo mpamvu abigishwa ba mbere batindaga cyane kuri iki kintu cyo kuzura umwuka. Imbaraga z'umwuka zagombaga kuza kugira ngo abantu bahinduke, kandi no kugira ngo abantu bakore umurimo w'Imana cy'ukuri. Tugiye kugarukiriza aha ngaha, isaha yacu yageze, ariko reka nongereho aka kantu kamwe. Byashoboka bite ko duhabwa uyu mwuka? Uwa mbere wundi tuzaba turi mu cyumweru cya Mothers Union, icyumweru cy'umuryango, azaba ari kuri 21, sibyo? Kandi mwese muratumiwe. Kiriya cyumweru ndakibaratiye rwose, ndakibararikiye, kizaba gishyushye nka fire. Aha, ko harimo fire. Yego giye mumaze kumenyera kandi nta muhanuzi wabo, ariko hazaba hari abagore bafite fire. Hari abagore muri uyu mujyi bafite fire. Mwari mwumva Julienne Kabanda yigisha fire, mwari mwumva Hortense Mazimpaka yigisha fire, mwari mwumva Pastor Desire yigisha, ni fire gusa, ni cyumweru cya fire. Kandi mwese muratumiwe, ari urubyiruko, ari n'abagore n'abagabo. Muti fire, we wabona fire uyikuyeho udafite umwuka? Yohana yaravuze ngo azababatiza mu mwuka na fire, kandi n'umwuka yamanutse muri fire. Ururimi rwa fire iyo rufatanye n'ururimi rw'inyama havamo fire, tumwe bufite umuriro nyine bushyushye. Nabambia kiriya cyumweru kirimo fire. Uzagihusha ntazavuge ngo sinamubwiye, ni fire gusa, kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu. Cyakora kuwa kane ngo zaba ari umunsi w'abagore gusa, ubwo twe tuziyizira kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu, nibigeza kuwa kane tubibaharire, no kuwa gatanu azaba ari amakouple. Ubwo nyine abasore tuzabarisha imibu kugira ngo namwe mubyifuze, hanyuma hasigaye bizaba ari sawa tu next week. Ariko hirya ya kiriya cyumweru uwa mbere uzakurikiraho tuziga umurimo w'umwuka, ubuzima bw'umukristo. Abantu bahinduwe n'umwuka, temperament transformé par l'esprit, abantu bahinduwe n'umwuka, nibyo tuziga. Urero kugira ngo twuzure umwuka byoroshye gutya nk'aya magambo ngiye kubasomera, aya twayavuzeho kare muri Yohana 7:37.
umuntu wese nagira inyota azaho ndi anywe, unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwamwizera bendaga guhabwa, ariko uwo mwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa icyubahiro. Nta kindi bisaba. Kugira ngo wuzure umwuka, gira inyota gusa. Nurangiza ugende wegere Yesu umubwire ngo Yesu, mfite inyota. Mfite inyota. Ndashaka kuzura umwuka Yesu, ngirira vuba, mfite inyota. Ndashaka kugukorera mu mbaraga nshya, mfite inyota. Kandi reka mbabwire, yewe ubibabwira birakora. It works. Iyo wagize inyota yavure ivuye ku mutima, ushaka kumenya Yesu, ushaka gukorera Yesu, ushaka kunezerwa Yesu, genda umwegere umubwire ngo Yesu, batubwiye kandi twabibonye mu ijambo ryawe ngo umuntu nagira inyota aza aho uri ngo ibindi urabimukorera. Mbatiza mu mwuka wera unyuzuza imbaraga, mvuge mu ndimi nshya mpanure nkori bitangaza. Batiza mu mwuka wera unyuzuza imbaraga, binkorere nk'uko wabikoreye abakera. Iryo rigomba kuba isengesho ryacu. Genda wegere Yesu umubwire utumva mwami Yesu, mbabarira, mbatiza mu mwuka wera unyuzuza imbaraga, binkorere nk'uko wabikoreye abakera. Maze muzarebe icyo Yesu azakora. Uyu mugoroba murashaka gufata kuri izo mbaraga, muhaguruke dusenge Imana. Haleluya. Reka buri muntu wese aho ari, we wisengera iryawe sengesho, wibwirire Yesu. Hari nubwo umuntu bakubwira ngo none se ngo niba atarakizwa, nta kibazo. Niba utarakizwa ukagira inyota y'umwuka, naza azakwemeza ibyaha byawe, kazakubaho tu, uzabona agakiza kagufasha. Wahasigaye urya aririmbe mu mbaraga z'umwuka, usenga asenge mu mbaraga z'umwuka, ukora akore mu mbaraga z'umwuka. Ibyo nibyo tuziga nyuma y'icyumweru cya fire gitaha. Amen. Kandi ndumva hari ibyo Imana igiye gukora aha hantu. Nigeze kujya mu itorero rimwe hariya uhita kwa Rugamba, bari bafite korasi yavuga, mugiye kureba icyo Imana igiye gukorera ahantu. Igiye kureba icyo Imana igiye gukorera ahantu. Mureke umuriro w'Imana umanuke gusa. Turagushimye Mwami Mana yacu. Iyi minsi turimo turaguhendahenda, turimo turakwinginga Mana ngo ureke imbaraga z'umwuka wawe wera ziza aha hantu. Tumaze igihe kirekire tubisengera, tumaze igihe kirekire tubitegereje, tumaze igihe kirekire tubyigisha, tumaze igihe kirekire tubivuga, ariko muri iyi minsi nk'uko wadusezeranije turasenga ngo dusoreze amasezerano, usuke imbaraga z'umwuka wawe wera kuri iri teraniro. Kandi nk'uko wabigenjeje mu gihe cya Mose, ngo Erudadi na Medadi bari basigaye mu ngando, ngo umwuka amanutse ngo nabo baratangira barahanura. Ntabwo dusengeye abo turi hamwe kuri uyu mugoroba bonyine, dusengeye n'abandi bose abazumva ubu butumwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Turasenze ngo izi mbaraga zizabafateho, turasenze ngo izi mbaraga zizabazeho, kandi dusengeye abo turi hamwe kuri uyu mugoroba. Mwami Yesu waratubwiye ngo umuntu nagira inyota, dufite inyota twabikubwiye, dufite inyota twabikwemereye, tubifite inyota twabikweretse. None twemerera uyu mugoroba buri muntu wese wazamuye ijwi rye akarikwerekezaho, buri muntu wese wazamuye icyifuzo imbere yawe akakubwira ngo Mwami Yesu, mbatiza mu mwuka wera, mbatiza mu mwuka wera, mbatizwa mu mwuka wera, unyambike imbaraga kugira ngo nkore umurimo wawe. Bimukorere Mwami, reka imbaraga zawe zimanukira aha hantu, reka imbaraga zawe zituzeho. Ababwiriza ubutumwa babwirize mu mbaraga, abasenga basenge mu mbaraga, abigisha bigishe mu mbaraga, abakora imirimo bayikore mu mbaraga. Icyo dukozeho cyose tugikore dufite amavuta y'umwuka, tugikore mu mbaraga zawe. Mwuka wera, turagusaba ngo ugendagende hagati muri twebwe, uko abigishwa bajyaga basenga bagasengera abantu kandi umwuka akabazaho. Turasenze ngo uyu mugoroba izi mbaraga zituzeho, izi mbaraga ziduherekeze, izi mbaraga zijyane natwe, ukomeze uvugane natwe. Bamwe ushobora kubikora muri uyu mwanya, abandi uraza kubikora baryamye, abandi uzabikora ejo cyangwa ejo bundi. Icyo dusengeye ni kimwe, nuko izi mbaraga zimanuka kandi zigafata kuri buri muntu, kandi buri muntu wese ukamushyiraho ikimenyetso kigaragaza yuko afite umwuka wawe wera. Wumve gusenga dusengeye ahangaha, ubisohoze, ubikore, kandi abantu bose nibabibona bamenye ko umwuka yaje.
wumve gusenga kwacu mwami, wihesha icyubahiro, uha ubwoko bwawe umugisha, mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo, amen, amen. Mwabyumvise rero, kuwa mbere mwese muratumiwe, sans exception. Tuzaba turimo kwiga kubaka ingo nziza. Intego dufite iravuga ngo haguruka urwanirire urugo rwawe, amen. Tugiye gutura ituro, hanyuma worship team mwe mwaje hano mutuyobore, hanyuma dutura ituro, hanyuma niturangiza cyumweru gitaha n'urubyiruko muzaze, kubera ko maze kubona umumaro wabyo. Igihe kinini iyo ndimo kwigisha abantu, ndako ndimo gukora counseling y'ingo, nsanga benshi aho bapfiriye bagiye mu rugo batazi icyo bagiye gukora, bakajyayo gusa kubera ko umuhungu afite ubwanwa n'umukobwa afite amataye, bati buriya turakuze bihagije, dushobora kubaka urugo. Bihagerayo ugasanga ntazi ibyo arimo. Muze tubigishe, muzagiye mu muziyo mujya, kandi muneho no gutanga itangazo ry'ejo. Ejo dufite meet the pastor, ni nabyo tuzaba turimo kuganira ngo jewe nk'umusore cyangwa inkumi nakwitegura ne kuzaba umugabo mwiza cyangwa umugore mwiza. Urumva iyo tema atari nziza ra? Wakwitegura ute kuzashaka cyangwa ukazashakwa? Muzaza kuyumva uru rubyiruko, n'ubundi n'iby'urubyiruko. Ejo nimugoroba dufite meet the pastor. Dore ni ibyaba ngaba aba ngaba bahagaze aha bose, ndagira gukuyemo neti, abandi bose ngira ngo n'abakandida bejo. Nzababonara murahari? Sawa, muzaze mwateguye n'ibibazo byose mufite kuri iyo topic, tuzaganira kahave.